Uno rukundo nago bazarushyigikira kandi kindi papa wacu ramuzi azabivanga sha nyine nange mbitekereje mpita numva ntinya cyane irako reka nkubwire ni ukwitonda cyane nimba warakoze bizazamo ikibazo mwabaye mu bihagaritse kwanza mukabigendesha gakeye none si mama nkora iki bega umugabo utagira ubwenge fe kumubwira amabi y'abana be gusa aranukaranya ndagaza ubunje n'urwango batagi wansanga ariko uriya mugabo azafatwa he koko niki cyamusajije mu mutwe umugore yarabonye none se birangiye gute umugore yakomeje kuntakambira aratakamba ambwira asimbura ukongira nanjye ndizira ariko se ukuntu afite umugore mwiza akundi nyine domina yarabonye domina ashatse nabi wampundi mugabo mwese mama nta muntu watwakira amafaranga ukuntu twakwiteza imbere ubwo naya kandi ninde wayishyura ese kuri yawe wirirwa mu nzoga uza buri munsi agwa nyine twazakurarenga nyine tuyakoresheje neza kandi ibyo tugera se kumbona no gukorana n'abandi mu byo byanze mama nta bindi biryo bihari Wacana no gatora buri gataka yase tu. Ariko se mama. Ko mubona papa sigaye agirana ibibazo n'abantu bose. Mwese tukaza mutahano tugashaka aho twigira. Sana no muramutse w'umutayi hano ntiyapfira hano. Ako ari ikintu papa taransubiza. Ibintu namubajije ntabwo aransubiza. Aha. Cyambona azatwicira no muri inzu pe. Yatuzigendere ku musiga. Ariko ze nibindi ngenda reba ngasanga nta mpamvu nimwe nta nimwe dufite yo gukomeza kubangamira umwana wacu ese nibyo yashaka kumbwira niba ari ibyo nta mafuti rwose ntabwo nzemera ko James akurana n'uriya mwana w'umukobwa urabona nashingiye kuri Rudahusha koko hanyuma urabona bitarabangamiye umwana reba ukuntu umwana yazengereye reba ukuntu James asigaye ameze oya reka turi ku mwana yigeka kuri ibyo ashaka ibyo ni imyiryo ntabwo bizakunda kuba bakomeza kugendana n'uriya mukobwa kandi cyo gusabye ibyo bintu ntuzongere kubivuga muri urugo rwanjye rwose none ndabona wagarutse ku muntu ariko reka mubaze kwecyo usuzugura nende urabona mutwange narangiritse yiko wari warangiritse none bawusanye rwose ndabona none wabaye umuntu kandi ikindi kintu nakwiyamye abo bana ukanyira abasaba wawe ibyo tubireke none si bya mitiweri bimeze bite dore akiri ibyo bya bisubizeyo rwose bisubizeyo nona nabaho njyewe Rudahusha
ntabwo nari narya ibiribwa n'ibitaribwa ntabwo ndajya mituweli kuva wabaho wari ugiye urwana njye njya mituweli uburyo noneho yihindutse uburisho bw'ibiryo ikaba ije ibiherekeje niko ntabaye nzakagenda mu mutwe wawe ugira umuzimu wa mituweli njye ngira umuzimu umuba ahubwo utuma utagura mituweli They come with it. Umeze neza umva sheri hari agatekerezo nagize uribuka wa mudamu mwahuye akagwa nambaze waba waramuvugishije se noneho ugerageze uburyo wakongera ukamuvugisha kugira ngo abe yaguha amakuru afatika sibyo Sawa noneho turi kumwe. Okay, bye.
Alo? Mwiriweho neza? Wi ni muhimu ni wa mukobwa uje bitamuhimundu? Warambwiye ngo nzaguhamagare tuvugane. None twabonana gute ngo tuvugane? Reka noneho nshaka uko nahagera. So bye, murakoze. Papa, I'm going to go to the house. Ariko umukobwa ntambeshe. Yavuganaga na James. Umukobwa apfuye byadukoraho pe.